ubuyobozi uburyo bwo kuyobora nibwo burinda abanyarwanda uburwayi kuba bazana ubwo burwayi. Ese abanyarwanda tutarigiye mu bya jenoside bayobowe ku buryo bwabakiza indwara? Hano dushyiremo gukumira no gukiza. Ese ubuyobozi bwa FPR muri make bwurura imitima y'abanyarwanda ku buryo byakumira izo ndwara, ku buryo n'uyifite byayoroshya? Ahangaha reka duhe ijambo bwana Emmanuel Senga, nzi ko uri umunyamakuru ukaba warakurikiranye ibyo bintu byose, ukaba waranabisesengura inshuro nyinshi. Imiyoborere ya FPR ese yafasha mu koroshya cyangwa gukumira uburwayi bwo mu mutwe? Twagiye tubikomezaho hirya no hino, ariko ndagira ngo rwose ubu ngubu uduhe muri naribonye yawe uduhe isura nyayo y'ubwo buyobozi. Urakoze bwana Simpunga, ahubwo nagira ngo mvuge ntese nk'iki kiganiro dukoze cyagira akahe kamaro kuri bariya bateguye nka ziriya nyandiko n'abakoze buriya bushakashatsi? Ese hari ubwo bashobora kucyumva bakavuga ati hari abandi bantu basesenguye bagira ibintu bavuga yenda twirengagije gukora, cyangwa se hari izindi nama batwunguye? Kubera iki nibaje iki kibazo nuko ibyo tumaze kuvuga mu gihe gitoya hari ibintu duhurijeho bigaragaza ko hari ibintu byirengagijwe gukorwa cyangwa se byakozwe nabi, kubera ko indwara nk'uko Tanaze bivugaga bayerekeje mu ntumbero ya politike kurusha uko bayijyana mu rwego rw'ubuganga n'imibereho myiza y'abaturage. Iki kiganiro dukoze nibura igice cya mbere turimo turangiza, hari ibintu twanenze, hari ibintu twavuze. Ese hari ukuntu twamenya ko ari abantu bazasubira inyuma bakakifashisha? Kubera ko ubundi mu bumenyi nta bumenyi bwaheza ngo buvuge ngo twebwe turi somite y'ubumenyi, nta kindi kintu tuzakenera. Bibaye ibyo amashuri bayahagarika, abahanga bakajya babajira, bapfa bakabona gushyiraho amashuri, ariko dukenera buri gihe kuzuzanya. Ubushakashatsi bwakozwe mu Buyapani bukuze bwakozwe muri Afurika, ubwakozwe muri Afurika bukaba bwafasha abakozwe muri Amerika Latine. Ariko igihugu cyacu, ireka mbere aho ngaho nansubize n'ikibazo cyawe, igihugu cyacu cyaciye imipaka, bagira imirongo y'imituku ntarengwa myinshi. Kagame ajyaga yicira iruhande rwa politike ye, yageze mu kumwana myinshi, bakamubaza ariko kuca myinshi tuzamenya umutuku urusha iyindi mituku ari ubukara n'ububi, kuko buri gihe yacaga imirongo. N'abandi bayobozi rero dufite muri kino gihugu baca imirongo ku bumenyi. Ibi bintu tuvuga, ubumenyi buri hanze ntabwo babwifashisha, bazi ko ibintu bikorerwa imbere ari ibyo by'ukuri. Kubera iki? Intumbero ya kiriya gihugu, ifatizo rya politiki ya kiriya gihugu ni jenoside. Ibintu byose wakora inyuma ya jenoside ntabwo babyakira, kuko uba utangiye kubadeviya. Iki kintu kikaba ari ikintu, ni ngombwa ikomeye cyane mu gihugu cyacu, aho ibintu byose bigaruka kuri jenoside. Imana yenda twazagira, nkeka ko ariho tunagana, nuko ibindi bihugu bimaze kubirambirwa bikavuga ati ibi bintu mwarabitiripose cyane, ku buryo byavanye abanyarwanda ku rwego rwo kuba bakoresha n'umutima w'inama wabo, bakabagaruka ku kintu kimwe gusa. Nkaba ntekereza ko rero ikibazo warubajije bwana Aloys Simpunga cyo kuvuga gutese ubutegetsi bwa FPR none se ubutegetsi bwa FPR bwashingiye ku kintu cyitwa jenoside. Urambwe uti yitaza ko nta butegetsi bwari kubaho, kubera ko abantu bari baje, none se bari kwinjira gute? Nta bundi bumenyi bazanye bushyashya usibye ubw'intambara, ubwo kwicana, noneho hakabamo na jenoside, bityo bakabona aho bahera bategeka. Ntabwo rero wabwira ngo wabasaba ikindi kintu cyo kuba bazana mu butegetsi bwabo. Uzumva abanyamakuru barimo gukoresha YouTube, barimo kuvuka, barimo barashije bariye, babujije bose kuvuga ngo jenoside ntabwo uzongera kuyivuga. Kubera iki? Abantu baratangiye kuyivuga bayisesengura, none bakafata bayisesengura bakayitesha cya kindi twihishe inyuma, ubutegetsi bwacu buzabohanaguritse. Urabyumva rero, niba ifatizo ry'ubuyobozi ari jenoside, ibindi byose bitinjira muri jenoside ntabwo bazabireba. Iyo bakubwiye bati abarwayi bo mu mutwe,
njyewe nafashe nabigaruye kuri depression mvuga nti depression niyo yasobanura ibintu byose by'indwara tubona hariya mu Rwanda kubera ibibazo twanyuzemo. Iyo bakubwira bati ntuzabivuge utahereye kuri jenoside, bazareka ikindi gice. Ibyo twari tumaze kubibona mu gika cya 4 kiriya nyandiko. Ibindi byose bitegamo nibihera aho ngaho, bakubwira ko bidafite agaciro. Iyo uzanye amategeko yo mu butabera cyangwa se ukavuga uti mu ngingo y'ingi muteganya ko hazaba amashyaka menshi, barakubwira ngo ariko amashyaka menshi ngo abanje gutekereza amateka twanyuzemo. Amateka banyuzemo ni jenoside. Nta mashyaka bashobora kwemera kubera ko amashyaka azaza ashobora kuvuga ibintu biri liberal, byaba liberal bakavuga ati no, ntabwo avuga jenoside yagiye ku ruhande rw'amateka yacu twanyuzemo. Ntabwo rero nsubiza yenda ngaruka ku kibazo warubajije, navuga ko ubutegetsi bwa FPR ntabwo buri hariya kugira ngo butange ibisubizo by'ibibazo by'abaturage, buri hariya kugira ngo bwigumije ku butegetsi buyishingikirije inkingi ikomeye yabwo ya jenoside. Aho ngaho nagarukira. Urakoze cyane bwana Emmanuel Senga. Nibyo koko bushingiye kuri ubutegetsi bwa FPR, bushingiye kuri jenoside, noneho bukayobora hakurikiye bwitaye gusa kuri iyo ntumbero nyine ya jenoside. Ariko muri ubwo buryo bwabo bwo kuyobora, kuko nyine ubwo buryo bwo kuyobora bishingikirije jenoside, ese ingaruka mu kunanirwa kubungabunga ubuzima bwo mu mutwe bw'Abanyarwanda, bagakumira izo ndwara cyangwa se n'abarwaye ubwo buryo bukabahuhura. Aha nibyo ngira ngo duhe urumuri Abanyarwanda bakanguke, bashobore kwibona mu buryo bayobowe, bo wenda bumvaga ari ibintu bisanzwe, batabihuza n'izi ndwara zo mu mutwe. Twebwe reka ijambo bwana Jean-Marie Minani agira icyo abivuga. Urakoze Simpunga. Icyo gihe nahita mvugaho ni uko FPR n'ubutegetsi bwayo biri kuri nimero ya mbere mu batera Abanyarwanda traumatism. Icyo nicyo kintu cya mbere. Ni ukuvuga ngo ubutegetsi nta kindi bumaze, buri aho ngaho gukomeza guhahamura Abanyarwanda no kongera umubabaro wabo, bongera nyine izi ndwara zo mu mutwe. Ubundi iki kibazo cya traumatisme ngira ngo wenda umuvandimwe ari buze kunkompleta, ubanza hari ibyo bita traumatisme social, donc au niveau de la société, utagiye au niveau ya buri muntu ku giti cye, generalize voilà. Donc nyuma y'intambara, intambara iyo ari yo yose, no mu Rwanda habayeho n'amahano arenze n'intambara, habaye intambara, habaho na jenoside, habaho na jenoside yindi, habaho no gufunga abantu benshi cyane, habaho ibiki bya gacaca nabyo burya nibe byatraumatije abantu, n'ubu biracyakomeza. Normalement iyi ni sujet politique, iyi ni sujet politique igomba kubonerwa igisubizo politique. Donc un sujet politique buri gihe ugomba kwishakira igisubizo politique. Bo hari ingero wenda abantu bashobora kwifashisha, bo nka South Africa hagiye haba biriya bintu bya apartheid, abantu hariho amategeko akumira abantu kugira ngo batagira uruhare mu gutora, kugira ngo batagira uruhare mu buyobozi bw'igihugu. Ariko ayo mategeko ya apartheid amaze kuvaho, Mandela atsinze, abirabura babonye uburenganzira, binjiye mu butegetsi bw'igihugu. Iyo ni intambwe ya mbere. Donc l'inclusion yo gufata la société marginalisée, abantu un groupe yari marginalisée, iri discriminée, ukayinkiriwa, ukazana inclusion muri société, bakibona no muri société muri bwa butegetsi. Nimwe mu nzira ya mbere yantuza yo kugira ngo uvure iki kintu kibazo cya traumatisme social généralisé y'igihugu. Bo noneho hakaba n'izindi zame ziri d'accompagnement zikwiye kugenda zibaho, nka ziriya docteur, niba ari docteur ariko namwita cyangwa se umuvandimwe Atanazi uri kudusobanura ibijyanye n'izi technique zijyanye na santé mentale, ariko tubwire donc ibijyanye no kureba ese abaturage ko ari abantu miliyoni 2 ntabwo ari population ukwiye gufata gutya mu buryo bworoshye. Mu cyo kibazo urakiherera ngo kubera ko ngo bamwe ngo bimeze gutya ngo ko atari covid cyangwa se atari malaria. Uburwayi bwo mu mutwe
ngira ngo hari nabyo wenda araza kunkompleta cyangwa se anyomoze, bundi ashobora no gutera n'izindi ndwara z'umubiri, kuko umubiri n'umutwe biri connecte cyane ku buryo indwara zo mu mutwe zimaze igihe zabaye akarande zinagira na ntuza effet direct ku mubiri usanzwe ku ndwara, no kugira ngo ubwirinzi bw'umubiri nabwo bugabanuke, kuko umutwe nyine nk'uko abaganga babisobanura ufatanye icyo nita mind na body ni ibintu bibiri biri connecte, biri interconnecte ku buryo bikomunika. Urumva rero moteri, niba wenda umutwe nawe wita moteri y'imodoka iyo yapfuye cyangwa igenda nabi, imodoka ntigenda, cyangwa ishobora kugukoresha accident ikazageraho noneho ukagonga moteri, byari bavuga ngo imodoka yagonze moteri yahagaze. Iyo turebye par exemple nk'icyo kibazo wari ubajije, nongeye kukigarukaho, ubutegetsi bwa FPR buri muri element ituma ikomeye, ndetse izi fagiteri zitera ihungabana rikomeye ku banyarwanda. Reba jenoside, bahoza mu mutwe iryo jambo jenoside yakorewe abatutsi, sibyo yahoze jenoside. Ngewe nkiri mu Rwanda ntari nava mu 2010, iryo jambo rimwe nigize kwiha pe ndi muri vacances nirwa kuri radio gusa ndibara bigeze mu ndarambirwa pe, niyo nari ngeze nko mu 2004 kandi hakiri nko masaha 4 saa 5. No jenoside yakorewe abatutsi ubahamagaye wundi wo kuri ntuza utanze ntuza reportage n'umunyamakuru we yarivugaga nk'inshuro zirenze 100 kugira ngo rigende ricengere rijye kuri subconscience y'abantu riba ubuzima busanzwe. Ubwangi iryo jambo ni ijambo rihahamura naryo, niyo abantu batanabizi ijambo jenoside kuko atari nini nyarwanda, ni ijambo rihahamura. Uburyo kwibuka, uburyo twibukaga, ndibuka nk'ibintu ukuntu twibukaga hariya iruhande, igihe cyo kwibuka iyo cyageraga abana bamwe barahungaga pe, barahungaga bakagenda bakava mu kigo, kubera ko igihe cya ntuza cyo kwibuka hagati y'itariki ya 7 n'itariki ya 13 abana benshi babaga menasi. Hari abanyeshuri nje ntabwo navuga ngo abo banyeshuri ngo barihahamukishaga, bari barahamutse pe, ibyo hariho umwe rimwe mu ijoro rimwe twari turi mu cyunamo, umwe yaragiye afata igiti cy'umwase kigurumana akinjirana muri auditoire, abantu barahunga bose barirukanka bati nibiki. Uwo muhungu yiga muri SSG muri ntuza muri science sociale économique, ntabwo nibuka neza izina rye, ndamureba gutya mu ijoro ariko izina rye sinyibuka. Abantu benshi bari ruhande icyo gihe barabyibuka, abashobora kunyumva wenda barimo muri chat bashobora kutwohereza izina rye, baramuhunze. Icyo giti yarakizanye hafi kugera kuri ntuza kuri podium aho abantu bari natwe twari twicaye aho ngaho hafi aho bipfo n'abarwa amasirabo donc yari recteur wa université nabandi, ashaka kugikubita ngo arimo ashakisha abahutu ngo abakubita icyo giti. Urumva nta abo bahutu bari bicaye aho ngaho muri basare, ntabwo aribo bamwiciye, we ariko ihahamuka rye ryari rigeze ahantu yo kugenda agafata igiti cy'umwasi akakizana ashakisha umuntu yagikubitaho. Barafata baringinga bamujyana ku ruhande. Donc icyo nshaka kuvuga aha ngaha rero, uburyo n'ibyo kwibuka byakorwagamo cyangwa bigikorwamo ubu ngubu ubwabyo nabyo birahamura abanyarwanda, bibongera guhamuka. Ikindi ari amagufwa yanamye akiri mu nzibutso, ari mu tubati hirya no hino, abantu aho bagiye n'abantu baje gusura u Rwanda basanga babajyanye kwereka amagufwa. Hano mu Budage habaye Holocaust, habaye ubwicanyi nabo narenze wenda n'ubwo mu Rwanda kuko bavuga ko abayahudi bishwe ari 6 miliyoni, ariko nta hantu ushobora kubona igufwa ry'umuyahudi rishyinguye. Rimwe nigeze kugira ikintu cy'icyifuzo cyo kuzajya gukora video nkajya kwibukira ko wenda n'ababyumva bazazagira umuntu ubikora undusha ubugabo wajya iberere, ko nge ntabwo ndi hafi iberere uretse gato uganiriye kuri icyo kintu utarakivaho. Tugihuze tugisanishe n'umuco nyarwanda. Umuco nyarwanda, abanyarwanda bamwe iyo bapfushije umuntu gushyingura umuntu ni mu butaka, ntabwo ndetse na za culture zo ku isi nyinshi ndumva ariko zibigenza.
hariho n'abatwika ariko inyinshi barashyira mu butaka. Ikintu ndetse cyo kuvuga ko umuntu ashyinguwe mu butaka hagiye habaho ingaruka zikomeye cyane muri sosiyete. Uko kwemera kuriho mu muco wacu nyarwanda, nibyo sibyo, ariko ni ukwemera abasekuruza bacu baduhizemo, bazanye bikagenda bihanahanwa uko amasekuruza asimbuye. Wabishaka utabishaka, ibintu bihererekanwa gutyo bikujya mu mutwe, bikakujya mu myemerere, nubwo washaka kubyivanamo ntabwo bikuvamo. Yes. Ari abayobozi barabizi ko turi kuvuga ku miyoborere y'igihugu no kuba yagira ingaruka, gukemura ikibazo cy'ihungabana cyangwa se kugikumira. Icyo kintu Jean Marie Minani uvuze ni ikintu gikomeye. Ndabona Manuel ashyugumbwa mu ijambo nawe atwungane tuma turaganira. Ni akantu ngira ngo nkuzeho kuko turahera ku ngiro zabaye. Bariya abantu baje bateye mu Rwanda bazanye imbunda, bari mu ngabo za Uganda. Ingabo za Uganda mu gice cyitwa Triangle ya Ruwero. Yewe ubibabwira, nagiyeyo bakimara gufata ubutegetsi kuko ariyo famiye yanjye, mushiki wanjye yabagayo, nafiteho famiye nini cyane. Naho bakoze biriya bintu byo gushyira amagufa ku muhanda uva bamunanika ukamanuka mu Kibanyi. Aho hantu hose hari amagufa ari ku muhanda mu tuntu tw'utuntuza bari bubatse, bakoze utuntu mbese urabona ukuntu kera twebwe twubakaga, niba mwibuka biriya bakamuzaga ibitoki kera bagiraga bashyira ku igikatsi hejuru. Noneho nako barabirandaga bakabishyira iruhande, bakabisakara n'ibyatsi, noneho batendekaho utubufa tw'abantu. Byamaze namaze ukwezi, ndatekereza ko byamaze ukwezi cyangwa amezi abiri. Abaturage barabyirukana, bahita babwira leta ko ugomba kwivanaho uwo mwanya, uyivanaho. Rero ikintu kintangaza kinambabaza ni uko abantu bari muri izo ngabo za Uganda babonye abanya-Uganda babyirukanye, ariko hano mu Rwanda bakabipereniza. Niho bitumvikana, bifite icyo bihamura. Rero ni hahandi twavuze uti jenoside bashaka ko iba intwaro, ikaba igicumbi cy'ubutegetsi bwabo. Nako ndashaka kongeraho kugira ngo mwumve ko abantu bitwegereye amateka, ariko dutekereza ku buryo bunyuranye. Njya kuzanira rema, nashatse kugira ngo nongeraho akantu ko mu Budage ibintu byo kwibuka byabo ntabwo ba-expose imibiri y'abantu, amagufwa, resite n'iki, baba icyubahiro, ariko bagashyiraho inzibutso abantu bajyamo. Nyine izo nzibutso nazo zubatse mu buryo moderne umuntu ajyamo, kuko akibuka ayo mateka yabaye. Abantu bakwiye kujya bigira no ku bindi bihugu. N'ibyo ngibe byabaye Uganda. Abanyarwanda buriya sinzi ukuntu duteye kubona ibintu bimaze imyaka 20 n'inge bikaba bigiye kumara imyaka 30 tubana nabyo gutyo, mu muco wacu atari ko bimeze, tukaba ari ibintu twaretse bikaba nkaho ari ubuzima bwacu. Nabyo tujye twibaza twebwe Abanyarwanda uko duteye. Ngira ngo wenda reka ndangize iyi ngingo kugira ngo ntizimba mu magambo n'umuvandimwe wundi aze gukomeza. Icyo nagira ngo nibutse, iyi traumatisme generalize twatewe n'intambara, twatewe n'ubu bwicanyi bukomeye bw'indengakamere, jenoside zombi, bwatewe n'ifungwa ry'abantu, bwatewe na za gacaca, bwatewe n'ibi bintu by'akarengane k'ibihekane ku mugani wa Barafinda. Ni ibintu ubutegetsi bwari bukwiye kugira insije politique, bugashaka n'igisubizo politique. Ariko nyine ntawe ushakira amata ku kimasa, kuko FPR ntabwo wayishakiraho amata, ntabwo wayishakiraho ibyiza, ibyaho igejeje Abanyarwanda. Ni ahantu hagaragara. Irimwe mu bintu bikontribua muri iyi traumatisme y'Abanyarwanda, irimwe mu bintu bikontribua muri ubusazi bw'Abanyarwanda. Nge numva ari aho ngaho n'aba ndangirije kuri iyi ngingo, hanyuma tukaza gukomeza nyine kuri iyi merci. Uti imyitwarire y'ubuyobozi bwa FPR, uburyo mu miyoborere, ni uburyo ubwabwo buhahamura Abanyarwanda, ni uburyo ubwabwo butera Abanyarwanda izo ndwara zo mu mutwe. Ibyo bintu
bikwiye abanyarwanda ndibaza ko ntawe bitangaje cyangwa se ngo bavuge ngo Jean Marie Minani ngo arabeshya cyangwa yanga u Rwanda cyangwa ari babyita gucyari gushaka kurusiga umwanda cyangwa ubutegetsi ngira ngo abanyarwanda ibyo barabyibonera kuko nibo bikorerwaho nko mu gihe cyo kwibuka cya cyumweru nako ni iminsi 100 amezi 3 ikiriyo mu kinyarwanda ubundi numvaga bavuga iminsi 7 kuwa 8 bakera noneho bagasubira mu mirimo ikiriyo cya jenoside kimara amezi 3 kuri 12 mu mwaka. Ese icyo kintu gishobora kuba kigira ingaruka zihe ku banyarwanda? Bikaba bimaze imyaka 27 bikorwa bityo, kandi uko bigaragara bikaba bitazarangira kubera ko ubutegetsi ariko bushaka. Umuntu akaba yagisanisha n'abatse ku icumu rya jenoside bamwe bitangiye kurambira, kuko wenda ni abanyarwanda bazi agaciro ko gushyingura umuntu wo mu muryango. Ibyo bintu aho ntibyaba biri mu bushake bw'abayobora. Ndagira ngo wenda duhe ijambo Atanaze. Ibi ngibi wenda byo ni ibintu byagutse bitari scientifique. Ubushake bw'ubutegetsi, ubushake buke bw'ubutegetsi mu gushyiraho ibisubizo bikumira binurura imitwe y'abanyarwanda. Ese umuntu yavuga ko FPR ubona ubushake ntabwo ifite? Aho bivuge rwose wisanzuye mu buryo bugari. Murakoze Bwana Loyizi. Hari ibintu abavandimwe babanje kuvuga binumvikana bijyanye n'iki ngiki murangirijeho. Hari ibintu bibiri mu ndwara izo arizo zose. Burya mu ndwara izo arizo zose, haba indwara z'umutima, haba indwara zandukira, kuko hari indwara zandukira nka za malariya, nazo mu ndwara zandukira hagiye harimo ibindi bice, ibyo ntitubigarukaho. Ariko hari ibintu bibiri nshaka kuvugaho. Burya buri ndwara igira ibintu bituma ushobora kuyandura, n'ibishobora igihe wayanduye bishobora gutuma ubwandure cyangwa uburwayi bwiyongera. Nibyo bita mu gifaransa les facteurs favorisants na facteurs aggravants. Ni ukuvuga ngo mu ndwara zo mu mutwe nazo zifite ibintu bishobora gutuma umuntu agira ubwo burwayi bwo mu mutwe. Birahari, hari ibintu bishobora gutuma byoroha umuntu agira ubwo burwayi bwo mu mutwe. Muri ibyo bintu bishobora gutuma umuntu byorohereza umuntu kugira ubwo burwayi bwo mu mutwe, harimo ibyo muvandimwe yavuze birimo les facteurs sociaux yabivuze. Ibyo rero biri mu bintu twaheraho tuvuga ko FPR ikora ibintu byose ahubwo bishoboka kugira ngo abanyarwanda bose barware mu mutwe. Mu by'ukuri nicyo umuntu yavuga muri aka kanya, kuko mu by'ukuri urebye ibintu byose FPR ikora muri domaine sociale du moins, cyangwa no muri zindi domaine, ni wajya muri justice, wajya no muri zindi domaine économique, ni ibintu ikora kugira ngo abanyarwanda barware mu mutwe. Mu by'ukuri ni ukuvuga ngo ziriya facteur, ibyo bintu bishobora gutuma umuntu arwara mu mutwe, nk'uko hari ibindi bintu, nk'uko murabizi baravuga bati kugira ngo utarwara indwara z'umutima ugomba gukora siporo, ugomba kurya neza, iyo uriye nabi bigira n'indwara rwo mu mutwe. Nazo hari ibindi bintu bishobora bituma umuntu ashobora kurwara mu mutwe, byorohereza umuntu kurwara uburwayi bwo mu mutwe. Muri ibyo bintu rero harimo ibiki, harimo umuntu nyine kubura amahoro. Kubura amahoro, icyo ni icya mbere. Kubura amahoro, abanyarwanda babayeho njye mbita bambona bucya. Ni ukuvuga abanyarwanda benshi
bari abavuze 20%, navuga ko abanyarwanda nka 80% mu nzego zose z'ubutegetsi bataba bazi niba baramuka niba yewe nabaramubona bari mu butegetsi ntabazi niba ari burare niba ari buramuke. Ibyo bintu byo kubaho bambona bucya umuntu atazi niba arara niba ari buramuke niba agira none sinkubwiye uwo muntu afite n'abana afite n'undi muryango muzi ko umuryango w'abanyarwanda turi shene ababyara bacu muzi ko ukuntu imiryango y'abanyarwanda ikiranyije none ukaba utazi ko n'abana be baramuka. Ibyo ni ibintu bwabyo, izo ni zimwe mu bintu bishobora gutuma umuntu nabwo arwara mu mutwe utagiye muri bya bindi by'amateka ntagarukaho twanyuze mu by'intambara n'ibindi. Ariko no mu miyoborere ya FPR y'ubu munsi hari ibintu ikora byorohereza abanyarwanda kugira ubwo burwayi bwo mu mutwe. Gusenyera umuntu amazu ni urugero, ufasha umuryango w'abantu 6, umuntu ufite abana 4 n'umugabo n'umugore bakaba umuryango w'abana 6, ubasenyeyeho inzu. Iyo nzu barayifashe baragiye mu myenda kugira ngo bubake iyo nzu, ntibaza aho bagiye kurara mu gihuru n'abana 4. Uragira ngo abantu ni gute nk'ibyo bintu bitorohereza uburwayi bwo mu mutwe, bitorohereza hamuka, bitorohereza uburwayi bwo mu mutwe. Uhejeje abantu mu bukene, ufasha abantu amafaranga yahariye agatsiko gatoya k'abantu, abandi ubahejeje mu bukene. Ubwo bukene se umuntu uriho mbona bucya utazi niba aramuka, atazi icyo umwana ejo arararira, ni gute udashaka ko uwo muntu adahahamuka atarwara ari byo byorohereza uburwayi bwo mu mutwe. Hari ibintu byinshi FPR ikora mu by'ukuri byorohereza ubwo burwayi mu mutwe. Hari facteur nyinshi bivuze mu gifaransa nyinshi cyane FPR ishyira mu butegetsi bwayo butoroka mu butegetsi bwayo, ku butegetsi bwayo no ku miyoborere yabo. No gufungwa mu Rwanda ntabwo bisaba ngo nuko wakoze icyaha. Abanyarwanda muri iki gihe mu Rwanda nk'uko abanyamahanga bamwe bavuga, abanyarwanda bari mu bantu ku isi bafite discipline, ariko si discipline nya discipline, ni discipline ko abagengesera bavuga bati ntanyerera ku magi nyabunega nkajyamo nanjye bakamfunga. Ni ukuvuga ngo bari muri urwo rwego nyine rwambona bucya, ariko no muri uko kwigengesera ntibabuza ko nanone umunyarwanda ntabazi igihe azafungirwa, ntabazi n'igihe azafungurirwa nanone. Ibyo nabyo mukora muri ubwo buzima nabwo ni ikindi kintu cyorohereza uburwayi bwo mu mutwe. Noneho bikaza hari ikindi kintu mwavuze cya politike, mugenzi wanjye yavuze cya politike abanyarwanda. Ndibuka turi ku ishuri mu Rwanda, nkiga mu Rwanda, hari umuntu ugeze uzaniye deba wari umwarimu wacu aravuga ati politike abantu, kubera ko mu Rwanda bavuze politike abantu bariruka bakagira ubwoba ati karabaye. Politike hamwe ibice byinshi nka politike y'ubuzima, nk'ibi turi kuvuga ari politike y'ubuzima. Politike y'ubuzima ya FPR ntinabaho, nta n'uyizi n'ubu ngubu, uwayimenya nawe yazaza hano kuri no radio akadusobanura tukayijyamo wenda tukayifataho. Ntibaho. Y'uburezi nayo, politike y'uburezi nayo ntibaho, kuko politike y'imibereho myiza y'abaturage nawe ntawuyizi. Muri twa bari hano uwamenya politike y'imibereho myiza y'abaturage ya FPR akamenya politike y'uburezi ya FPR akamenya politike y'ubuzima ya FPR yatubwiye. Kuko n'ubu ngubu yaba twe tuzi politike yawe y'ubuzima twari kuvuga mu ntangiriro y'ikiganiro twavuga tuti dore FPR wabwiye abanyarwanda ko mu rwego rw'ubuzima uzakorera, none ntiwabikoze, dore abanyarwanda bagwe mutwe. Ariko ntacyo twayibaza kuko ntinahari iyo politike y'ubuzima. Nk'ubu ngubu njyewe ku giti cyanjye nzi ko nk'iyi raporo niba yasohotse ushobora no gusanga ari ibintu bareba kubita abantu ati nyabuneka musohore, kubera ko Union Européenne ifite mu murongo wayo bije yo gutanga amafaranga ku burwayi bwo mu mutwe muri Afurika. Ati nyaboneka ni mu bisore vuba kugira ngo ejo nitujya kubyerekana tuzabona aho duhera twaka kuri ari amafaranga, cyangwa se abongereza bafite wenda amafaranga bari gushaka kugenera ubwo burwayi bwo mu mutwe, ati nyabure birareho ubisohore ejo mu gitondo. Iyo ni imikorere ya FPR twese turayizi ngira ngo nta utayizi. No kuvuga ngo mu by'ukuri kuri ibyo abavandimwe bari bamaze kuvuga ndi ku murongo umwe nabo, kuko FPR ikora ibintu byose bishoboka kugira ngo abanyarwanda barware mu mutwe. Ariko ni mu rugero bihuje n'ibyo twavuze mbere. Niba se mu bayobozi naho harimo abarwaye mu mutwe, muragira nyine ngo umurwayi asuzuma undi gute? Ni ikibazo nacyo abantu bagomba kwibaza. Murakoze, reka ndekeraho. Urakoze cyane. Hari ikintu mwavuze cy'ingengabihe two kugenda tutakivuzeho ikintu, muvuga muti niba ikintu namukemura amezi 3, ese nabyo babitekerejeho? Aha ndagira ngo mbabwire ko nk'uko mugenzi wanjye yaramaze kubivuga, FPR nta kintu ikora ku busa itabanje kugikorera imibare. Buriya ubuzima bw'umunyarwanda bufite amasaha bugomba kumara FPR bugenzura. Nicyo gituma usanga hari inama, akantu kose bagakoresha inama, izo nama zikazwamo n'abasirikari, abasirikari bakamenya niba abaturage tegeza umusirikari mukuru ajya kumenya ko umuturage yaje mu nama. Aho niho wakumva ko
buri gihe bakoze ku buryo habaho ingengabihe izwi n'itazwi. Muri izo zizwi washyiramo icyo cyunamo cy'amezi 3, ariko izitazwi iriya minsi yajyaga iba yaba iy'umushyikirano yaba iriya minsi yabayeho ntabwo uzi iminsi mbara, hari igihe bayiteganya umunsi umwe cyangwa iminsi 2, iyo ni iminsi biba ku kwezi. Ibintu byose kubera iki rero ibikora kugira ngo ikomeze icunga ubwo buzima bw'abanyarwanda, hatagira uza kubona umwanya ngo yinyabye atekereze aganire na mugenzi we bavuga ikintu gishobora kuba cyavuguruza FPR. Buri kintu cyose buriya mu buzima bwa FPR bishingiye gukora ku buryo abanyarwanda bataganira, badahura. Iyi covid mwabonye ubukana bayihaye, covid we yabaye inkoni nziza yo gukubita abanyarwanda, noneho bafashe neza kubafunga. Noneho surtout ko hari hamaze kuba ikintu cya vacances y'ubutegetsi ku buryo bugaragara, baba bati tutabakaza hari abantu bazabiprofita twumve n'ubundi bagiye mu muhanda. Ariko babonye ukuntu babyitwaje bakajyamo no kurasa, kubona umuntu bamurasa kubera ko iminota 5 ngo atarari mu rugo, ngo ise mugeraho mu minota 5. Uzi ukuntu tolerance ubundi mu bintu bitarimo, ntabwo abantu bose ari abasirikare. Donc bivuga ko buriya ikintu cyerekeye timing igihe baho umuntu kirabaze kugira ngo kizahe FPR kudira. Gusa rero ikibazo igihe nawe ugikurura RFI, aho niho bagomba gutekereza. Sinzi niyo bahatekereza, aho niho bagombye kubavuga ati nta ukuru igihe RFI ibintu bya uragikura none hari igihe ukuru umugozi ukagenda ukweduka cyane kugeza ubwo gucika. Niko bizamera. Urakoze bwana Emmanuel Senga kuri ibyo bitekerezo by'inyongera. Reka dusuhuze mugenzi wacu udukurikiye, Celestine Sebahire, ndabona dukurikiye, ndagira ngo musuhuze. Sinzi n'ibiganiro cyose wagikurikiye Celestine, ufite byanze bikunze icyo utuzaniye cy'ibitekerezo. Reka tugusuhuze tuguhe ijambo. Murakoze rwose bwana Aloyizi, mwanyumva neza mwebwe? We turabumva. Rwose muhunde rwose mbaze masuhuze mwese uko muri rwose kuri panel rwose ko muri radio. Mbashimye nagiye mbakurikira amahushuka kuko ndahantu ntashobora gukurikira neza byose, ariko ibyo nakurikiye byatumye numva ncyugumbwe, numva nta kuntu rwose ntagira ikintu mvuga kubera ko rwose ngibugize gato kugira ngo ngire ikintu mvuga nsubire mu byo narindimo. Ariko ndagira ngo ndamwe mbasuze mwese, ndabonye mwese ngamaze kuba mu kanya, ndabonyemo Jean Marie Vianney Minani, mbonye Anazi ntibeshya neza, nawe Aloyizi ngusuze mwese rwose nabasonye guhora Imana. Ndagira ngo ngire rwose nihuta mvuga utuntu tubiri gusa. Mwaherekanemo ku byerekeye n'imibare. Imibare nabisha muyivugaho gatoya mu kanya. Imibare bamwe baga bati 20%, 4 ku 10, 8 kuri 20. Ndagoza rwose nabyo nakurikiye byose rwose nashimye rwose mwagiye mu developer neza mu bizamura. Ariko ngewe nagira ngo mbabwire ko iriya mibare batanze atariyo. Ngewe nemeza nivuye inyuma ko abanyarwanda bose 100% bafite ibibazo byo mu mutwe. Kubera iki? Mu amasomo make nize nize guhana amasomo yita pathologie ya psychiatrie imyaka 3 gusa. Rwose batwereka ibimenyetso byose byerekana byose, ntabwo ari umvuguruze kuri ko burya umuntu wakoze igikorwa cyo kwica, wakoze igikorwa cyangwa se wagisubishije, bombi bagira automatique, bombi bagira ibintu babigiraho ingaruka, byanako bibagiraho ingaruka byose. Yabivuze mu kanya ntabwo bigarukaho, ariko noneho rero reka ntinde ku tuntu tubiri gusa, cyane ko mwe mu kanya yavuze mu kanya nako genzo wacu yavuze mu kanya nanone kerekeranye. Ese FPR yaje ifite umugambi wo gukemura icyo kibazo cyari kimaze kuba mu Rwanda, ihingutse ahantu amaraso ava, imisozi, abantu bose huzuye imirambo. Iyo traumatisme bwayo yonyine gusa, abantu bize psychologie bazi ukuntu ibyo biteye ubwoba. Ikintu cyitwa kwica, cyitwa ari wowe wishe, ari n'uwiciwe, n'abiciwe, n'abarokotse, n'iki byose. Ni ukuvuga ko mu Rwanda rwose noneho n'abahunze
bakurikiye mu mashyamba ya Zaire n'abatashye mu Rwanda bo ntagikurikirana n'ubu ngubu natwe turi no mu Burayi twita ngo turatuje cyangwa muri Amerika aho bamwe bari n'abandi bari abanyarwanda twese uko turi miliyoni 10 na zingahe 100% twese dufite ibibazo byo mu mutwe kubera ibyo byatubaye twese FPR ifite umugambi wo kuba wabiganiraho mu kanya yabisomye bavuga ati nta politike igaragaza yerekeye ubuzima ibaho bageze bagira nge najya nakuri wenda nkanakabya rwose wenda mubari niba nkabyo ngewe nshobora kuba ntekereza ko nako ndabitekereza kandi bivuze ngeruye ko ahubwo byari bigambiriwe ko bimera gutyo kuko imyaka 30 tumaze twitegereza tureba ukuntu FPR yoboye igihugu nk'abantu bera batekereza bavuga ati ubundi igihugu cyagombye kuyoborwa gutya tukareba ukuntu kiyobora none tukareba n'ibibazo bihari mu Rwanda ufite kubera aho kavuga uti bino bintu byari bigambiriwe ko bimera gutya ko ntibyumvikana ukuntu tubaze nk'urugero mu kanya yatanze urugero byerekeye n'uburezi wafata noneho rero muri rugero muri buri gace kose k'ubuzima wagaheraho usobanura werekana ko ari ikintu cyagambiriwe gutuma nta muntu ushobora kugira akantu ke gutuma mu gihugu cyawe udashobora kumva ko ushobora kwishyira ukizana ngo uvuge uti ngiye gukora amafaranga yanjye nyajere uko byumva nyashora aho nshaka cyangwa se nyanywere ngire gute ukavuga ati bakazagashyiraho sisiteme ituma ibintu byose byikubirwa n'abantu bamwe bake cyane bazwi mu gutwara abantu mu kubaka imihanda mu kubaka amashuri mu byerekeye inzego zose z'igihugu ahantu hose umuntu ashobora kwinyagamburira mu bucuruzi utavuze mu burezi mu buvuzi ejo mwabonye ira hopitali ya Kibagabaga yahiye ariko hari havuze ni clinique bari bamaze gufunga mwabonye nubwo ko nta muntu ufite kubyuka mu gitondo ngo avuga ati ngewe mfite amafaranga ngiye kuyashora ahantu aya mafaranga azantunga nyabyaza umushinga uzatuma mbaho neza ibyo niba utagiye kubikorera mu rwego rwa FPR ngo ufatanye nabo cyangwa se nako nafatanye nabo nenda kabifatanye nabo ahubwo ubibakorere uhinduke igikoresho ugenda uyoboke ikibamba bidadangona ikibamba murabizi ntushobora gutera imbere ubwo si uwo mucuruzi udashobora no gucuruza bombo ku muhanda udashobora no gucuruza agatebo ku muhanda ku muneke imineke y'umuhanda ku muhanda ngo bati rwose abana banjye bagura ingi gucuruza urumva umuntu atamuka gute nimwibuke gato mwarakurikiye neza muri buku umuntu witwa Bob Robert uyu nguyu wigeze gufungwa wari umunyamakuru na Daire yavuze ati abanyarwanda twese turi bisenzegeri n'amagambo yakoresheje arasobanura ahera ku basirikari ahera ku bantu bose barashwe abarashe abapfushije agaragaza ko abanyarwanda twese turi bisenzegeri cyo ni ikintu cya mbere rwose ziriya miliyoni 2 mwaherekana muvuga byose nubwo nazo zihereyeho byagaragara ko ari ikibazo giteye ubwoba ariko njye ndavuga ko ntabwo ari miliyoni 2 ahubwo ni miliyoni 10 na zingahe z'abanyarwanda twese baguyemo n'umwe kino cyo cya mbere cya kabiri rero uvuze uti SFR ifite gahunda yo kugira ngo byo wenda zabyikuremo hoya rwose ikibazo ni hoya kubera ko ni kwigira ngo ibintu bimere donc gahunda yabo no kugira ngo abantu twese duhungiye amagambo sa yanjye duhamuke niyo waba uri mu Burayi niyo waba uri muri Amerika niyo uri muri Mozambique niyo uri muri we kugira amahoro mu mutwe wawe we gutekana n'umutwe wawe we kumva ko uryamye wawe ngo utekane niyo waba uri mu gihugu kisanzuye gifite uburenganzira bwo kuvuga ibitekereza naho ubwaho we kuhagirira amahoro ni gahunda mwabagabo ni gahunda iteguye bizarangira gute ni ikibazo gikomeye cyane twebwe
kanjye ndimo nivugira mu ruhande rwanjye ariko ndabona bari wenda ndabona harimo abajene bakiri babiri gusa ariko abandi twe turi imyaka 50 ariko ndababwira ko iki kintu kidahagurikirwa ngo abantu bashira ubwoba barebe ukuntu iki kintu bagisobanura rwose reze gushimira rwose bazanye no ngingo uyu munsi ngo iganirweho abantu babyumve neza babone ko abantu wenda tubisobanukiwe turimo kubibona turimo kubona ukuntu ibintu bimeze tubisobanurira abantu wenda ababyemeye bakurikira abafata risike yo gupfa bapfe abafata risike yo gufungwa bafungwe mu Rwanda rero harafungwa Karasira muramubonye Kizito mwaramubonye yarapfuye batwa bangabire mvitware bariyo barafunzwe byose murabona abantu bagenda Damange muramubona abari byose bigamije nyine muri abana Damange mutegeza ko batazahamukabo batazagira baziyo mu mutwe Karasira we yemeje kutarongora ati ntabwo nshaka kuzasiga abana banjye kwera iki kandi birazi ko nawe afite ibibazo nyine avuga kwa muganga reba muri umuntu nawe uko amerewe muri kano kanya tugomba gushaka uburyo dusobanurira abantu hakabamo abavigitime ababitambo kugira ngo bino bintu bigerane ibintu bihinduka kuko niba bidahindutse bizamara imyaka n'akaka bizaba muri twebwe dushaje tugiye gupfa kuno guhungiye twagiriwe kuno guhahamuka biturimo kuno ibibazo bifite psychologique byanyangana twese ko turi mu 10 na zingahe tubisigira abana bacu tubisigira abunuzukuru bacu bizakomeze gutyo kandi bo abana babo abo bateguye nyine kwibyo bizamera gutyo bazakomeze bategure bazakomeza ko bategekera abo bantu ngo buhabwa kwabo imyaka n'akaka amasekuruza n'amasekuruza birasaba rwose ko dukanguka ngo dukomera ngo dukanguke dukangura abantu tubasobanurira dusakuze dukoze cyose kugira ngo kandi tubasobanurire rwose kubyo bwumvikana kugira ngo ibintu bihinduke rwose bwana rizi ndahuze rwose ndi hano ku kazi ntago nshobora kuvuga amagambo menshi ariko byane rwose kwihangana rwose nyine bigira reka rwose mbareke rero mukomeze rwose muganira rwo byasaba rwose kuvuga ko abantu bahagurukira twese tuhagurukiye rwose buri twemere tuzapfe tubirimo ariko tuhaguruke tuvuze nako tuzapfe tuvuze kugira ngo ibintu bigaruke mu buryo mwiza rwose urakoze cyane kandi ugubwe neza mu byo urimo urakoze kubw'ibitekerezo uduhaye ndagira ngo mbwire abo turi kumwe yuko bibaye saa 3:25 hano muri studio za Buruseli tukaba dusigaje iminota 10 tukaba tugiye kugerageza kuyibyaza umusaruro mbere yuko dusoza ikiganiro cyacu ngira ngo hari akantu nashaka kuvuga gato ku bintu amaze kuvuga uwo muvandimwe gato cyane ijambo duhina noneho Jean-Marie Minani akurikireho na Emmanuel Senga noneho dusezere bwana Atanaze ijambo ni ryawe akantu gato navugaga ku byo yaramaze kuvuga avuga ati abanyarwanda twese turarwaye muri iyo branche nyine muri iryo shami ry'uburwayi bwo mu mutwe hari abahanga bamwe bajya bavuga bati turomonda buri wese afite akantu gake k'ubusazi nibyo bajya bavuga ariko ntabwo mpamya ko abanyarwanda bose barwaye sicyo kibazo kirimo ariko mu bintu by'uburwayi ngiye gufata wenda nk'urugero rw'umuvuduko w'amaraso akantu gato k'umuvuduko w'amaraso umuvuduko w'amaraso akantu gato ni ukuvuga ngo iyo abantu bajya kuvuga muri sosiyete yose mu bihugu byose mu bantu bose iyo bajya kuvuga ati runaka ararwaye cyangwa runaka turabona arwaye ni uko hari ibyo bita renorme hari ibintu abantu baba baramaze kubona bavuga bati umuntu muzima yagombye kuba ameze gutya ugize hano no mu buganga rero no nka siyanse hari ibyo navuga bijya kumera nka norme ni ukuvuga ngo hari ibimenyetso umuntu agaragaza iyo arwaye n'izo ndwara zo mu mutwe hari ibimenyetso zigira ni ukuvuga ngo umuntu utari kugaragaza ibyo bimenyetso mu by'ukuri twavuga ati ntabwo uwo muntu arwaye niyo yabihisha ariko ababana nawe cyangwa bamukurikirana ba hafi baba bazi ko ibyo bimenyetso bifite ni ukuvuga ngo rero ntabwo twavugana none kuri ino radiyo urumuri twavuga ati abanyarwanda twese turarwaye sevure ko abanyarwanda twese twagize ibibazo byabaye mu gihugu byatugizeho ingaruka ariko ntitwavuga ati abanyarwanda bose bararwaye kuri ino minsi kuko harimo abafite ibibazo bagaragaza ibimenyetso harimo n'abatuyoboye cyangwa se n'abatatuyoboye ariko ntitwabihamya gutya
ko abanyarwanda bose bafite ubwo burwayi bwo mu mutwe. Ibyo ntabwo numva ko ariko twabifata, kugira ngo nako kantu nashaka kugira ngo konyine nshyireho akantu gato ka Atanazi birumvikana, ahubwo si abanyarwanda gusa. Icyo gihe umuntu yavuga ko ari abanyarwanda gusa, umuntu yavuga ko ari n'abatuye isi. None se hari umuntu ubaho atagira ibibazo? Icyo kintu nta muntu ubaho atagira ibibazo. Ibibazo byose aramutse ari umurwayi wo mu mutwe, icyo gihe byaba ari bitewe nyine n'ikigero nk'uko bivuga ndetse n'ibimenyetso agaragaza. Reka duhe Jean Marie Minani ijambo nawe mu mpine. Urakoze Aloyize, ndagira ngo justement ngire icyo nkompletaho kuri ibyo abavandimwe Celestin na umuvandimwe Atanazi bavuze, ariko ndagira ngo mbaze nanasuhuze Celestin akomere nk'uko nawe yadusuhuje. Ndemeranywa na ngewe na Celestin, ariko wenda ntabwo navuga ngo 100%. Justement ntabwo ndi kure y'iriya mibare, nge nirinze kujya mu mibare cyane, kuko imibare ishobora gutuma wenda kuko twe nta etude twigize dukora ngo tuyihereho tuvuge tuti ni 40%, 60%, 100%, 99%. Ariko ugiye mu buryo bwagutse n'uburyo yabisobanuraga, FPR yahamuye, nta munyarwanda itahamuye, yewe n'abayishinze ubwayo nabo bayobozi muvuga nabo ubwabo n'ibisenzegere. Muri iyo perspective rero nkeka ko wenda ari nabyo Celestin yashatse kuvuga, kandi nako natwe twabisobanuye mu ntangiriro. FPR ifite uruhare rukomeye hafi 90% n'ibindi % mu guteza abanyarwanda iki kibazo kijyanye n'izi ndwara zo mu mutwe. Reka twakuvuga ko abanyarwanda bose bafite icyo twakwita ubusazi, ariko abanyarwanda benshi hafi ya twese, ntabwo njya kure y'iyi estimation Celestin yakoraga, abanyarwanda hafi ya twese, reka mvuge gutyo ngewe no gutanga imibare 100% cyangwa iki, hafi ya twese abari mu gihugu n'abari hanze, natwe turi hanze turi muri ibi bihugu ntidushake kwikuramo, turafite icyo kibazo cy'ihahamuka twatewe n'intambara yahereye muri 90 itaranarangira kugeza uyu munsi wa none, niko wanavuga. Ari Minani udukurikiye wanditse ku rubuga rwa radiyo, ku rubuga rwa chat kuri YouTube, avuga ati avuga ku banyarwanda nabo bari hanze, avuga ati abanyarwanda nabo bari hanze nubwo wenda ubwo bushakashatsi butabakozwemo, nabo bafite ibimenyetso bikomeye cyane yuko nabo hafi benshi muri bo bafite ibibazo bikomeye. Avuga nyine ko ngo ibi byo kutumvikana mu mishinga bashobora gukorera hamwe, ati ibyo byose ni ibimenyetso by'uburwayi nabo buri muri benshi muri bo. Ngira ngo nicyo arashaka kuvuga Jean Marie. Okay, ukoze kutuzuza, wenda abahanga bazabiturebere niba impamvu abanyapolitiki batumvikana ari ukubera ko benshi basaze bafite ibisazi byashoboka. Icyo njye nashaka kongeraho, niba kuko ntabwo ntandukanya na Celestin kandi n'umuvandimwe Atanazi, byari bigambiriwe kandi nawe muvandimwe Aloyize wabivuzeho, biri mu ntekerezo za FPR, biri mu migambi yayo kugira abanyarwanda ibisenzegere, kugira abanyarwanda ibihahamuke, kugira abanyarwanda ibikange. FPR ikayobora ibikange, abantu batagira umutwe badatekereza, ubwira ngo he bagahita biruka, mubwira ngo he bakahita mujye ku murongo, ibintu nk'ibi. Icyo ngicyo cyo turacyemera nko na Celestin. Hanyuma icyo ngiye nashaka kuvuga nuko wenda sinzi niba turimo dusoza cyangwa tubuze kubona akanya ko gusoza, ariko reka nguha akantu utwereraho kuri igitekerezo cyawe. Okay, yes. Bwana Jean Marie Minani, ubona inzego z'umutekano zuzuye hejuru y'umuturage. Nta muturage aho ari yicaye uwo ari we wese afite daso yakebutse, afite hari daso, hakaba yes young youth volunteers, yes, afite irondo ry'umwuga, umusirikare afite irondo ry'umwuga. Ni ukuvuga ko aho ari afite umuntu ukubita ngo atajya iburyo, ukubita ngo atajya ibumoso.
ese ibyo bintu nibyo wari utangiye kuvugaho ibyo bintu ubwabyo birahahamura ubwo se traumatiza kuko ikintu gitraumatiza ni cya kintu gifata kuri ntuza ugasanga nk'uko umuvandimwe yabidusobanuriye mu buhanga bwe bwinshi ibi abantu indwara zo mu mutwe ni deviation kuri comportement kuko umuntu yagakwiye kuba yikomporta yagakwiye kuba ameze hari n'ikindi nagira ngo mbongerereho hari raporo 3 mperutse gusoma iy'ibihumbi 2019 iya 2020 yitwa World Happiness Report. World Happiness Report ni raporo ikorwa bagira ngo bagaragaze uko abaturage b'ibihugu bishimye. Nuko niyo mpamvu uvuga ko ntatandukanye na Celestin kuri iriya estimation agerageza gukora. World Happiness Report yo mu 2019 u Rwanda rwari ku mwanya wa 5 mu bihugu bya mbere nyine bifite abaturage batishimye. Umwanya wa 5 umwanya w'inyuma no kurumva mu baturage batishimye ku isi u Rwanda rwari ku mwanya wa 5 mu 2020 rwaje ku mwanya wa 4 mu bihugu bifite abaturage batishimye. Abantu batishimye iyo umuntu atishimye ntaba yishimye abarwaye mu mutwe afite ikibazo mu mutwe. Mu 2021 ruri ku mwanya wa 3. Iyi raporo ndazifite hano kuri computer ntacyo ariko kuko turimo dusoza ntabwo ari ngombwa ko tubibereka believe me mu nyemere kuko narayisomye kandi nshobora no kuyibohereza muri chat mukayishyira no kuri link y'iki kiganiro. Icyo ni ikintu donc urabona ntibigabanuka guhera mu 2019 rugenda ruba rubi no ubwo mu 2022 rushobora kuzaza ku mwanya wa mbere ku isi pe. Kandi mu bihugu duturanye ntabwo uretse report ya 2019 n'ubwo harimo na Tanzania ukuntu ariko ibindi bihugu nk'u Burundi Kongo rekada Kongo n'ubwo ibamo intambara nari amagurupe yose yarume wapi Uganda ni igihugu rwose gifite abaturage bafite ntuza bameze neza Kenya wapi no iki ni ikintu kibabaje rero kandi nibyo Celestin yavugaga ni ikintu kibabaje iyo wumva abaturage batishimye mu gihugu cyabo ni ikibazo gikomeye cyane ku buryo ngiye numva wenda mu gusoza ubwo nituza kuza kugira kandi kajambo umuntu arakongeraho hari hakwiye isanamitima iryo sanamitima ndetse rigahera muri twebwe turi hanze dushobora kubona ubwisanzure nk'aha kuri radiyo urumuri ukajya ugira porogaramu y'isanamitima abantu bakaza cyangwa se mu gikari ibintu nk'ibyo abantu bashobora nk'aba batanazi bakadukorera za porogaramu nziza kuko ni abantu babyize babifitemo ubushobozi n'abanyapolitike abafite donc ibintuza iki kibazo bakibona nka problème politique sujet politique bakaba nabo bakunganira kuko nkuko yabidusobanuye neza harimo dimension politique akabamo na dimension ya santé publique. Donc ni ibintu rero bikwiye kuzuzanya abantu bakareba niyo bashobora gutangira imiti mito yabyibura tukabanza tukavura abo dushobora kugiraho accès ariko tunatekereza ko umunsi wa Rwanda ruzaba rwabohotse aba batanazi bazatugira akamaro cyane bakadukorera za gahunda zagutse kuko abantu barakenewe n'abantu bakenewe cyane mu gihe u Rwanda ruzaba rwabohotse. Urakoze cyane bwana Jean Marie Minani dusigaje iminota 4 ndagira ngo buri wese akoresha umunota asoza kuri iyi ngingo idashobora gushira inyuma ntabwo dushobora kubivuga ngo tuzabirangize nubwo twakora ibiganiro 10 kubire mu umunota umwe dusezera reka Emmanuel Senga. Urakoze mu by'ukuri nza mu kiganiro nanateguye ko iza kuba ikiganiro kirekire ariko twagikasemo ibice tuvangamo na politike ku buryo nari nagiye ku isoko y'ikinyamakuru cyitwa Physician Review ku ngingo yari yanditswe n'umudokiteri umuvuzi witwa Felix Torres mu kwezi kwa 10/2020 navanyemo ibintu byinshi bivuga kuri ubuzima hano muri Amerika ariko noneho ukaba wabugeranya n'ubuzima bwo mu Rwanda ukerekana ukuntu harimo ibisa n'ibindi bitandukanye ariko reka two kurambirwa cyangwa se two kugira tuvuge ngo hari icyo twahombye cyane tuzategura ikindi kiganiro cyagaruka kuko iyi mbarutse igihe nanayishimye byazanywe n'iki kinyamakuru byatumye
abanyarwanda niba dushobora kuvuga kuri iyi ngingo bapfuritse kandi ari kabutindi. Ni kabutindi twabivuzeho, twavuze ko biriya abantu bose bahamutse ibikorwa bakora bigeraho bikaba de leur contrôle, abantu barica nyina bitangiye mbivuga, none abantu gakeka ko ari ibintu yenda ngo ubugome. Ntabwo ari ubugome, bari ntabwo bafite ubugome, ni ibintu bijyana n'indwara bafite. Reka tuzabigaruka mu gihe kigenda kizaza kiri imbere. Noneho reka njye ku musozo negera igitekerezo cya Bwana Celestin Sebahira amaze kuvuga. Ibi ni twe tuzabikoraho umuganda tukabirangiza. Tuzabikoraho umuganda tubirangize tumaze kumva ko FPR ubwayo yo ntabwo iri muri gahunda yo gukiza abanyarwanda, ni muri gahunda yo kubakorera mu mishinga, ni muri gahunda yo kubaha ubuzima bwiza. Birasaba ko abandi bantu bari iruhande rwa FPR, abo bita ko ari abanzi bayo, bakoraho umushinga w'u Rwanda. Ibi rero nkaba ntekereza ko twese tubifitemo uruhare, duhereye ku bantu bafite ukwinyagambura, aribo twebwe turi hanze dushobora kubona uko twavuga ntawo mudaso ukuri hejuru. None ibitekerezo tubonye abantu bakaba bagenda babiherekanya kugeza ubwo hazaba imbarutso rwose nyayo yo kubwira FPR ari ukwigeza imbere y'inteko mpuzamahanga guti akazi karakunaniye va mu nzira. Ibi niba bizasaba ingufu zo guterurana n'amabombe, ibyo byose abantu bagomba kwitegura ko icyo gihe kizaba. Ntabwo abantu bazareka ngo abantu bakomeze bapfe kubera ko ariyo gahunda ya FPR. Abategetsi bayo nta kindi kintu bagaruka no kuvuga ngo tubice urubozo. Ibyo ntabwo abantu bazakomeza kubitegereza. Igihe kirageze kugira ngo abantu bafate ingamba zo kugira ngo bashyire ku ruhande. Ndumva ari aho nasoreza. Murakoze. Urakoze Bwana Emmanuel Senga. Mu bari kubihutisha nuko hari abandi batumirwa bari mu ruganiriro. Dufite ikindi kiganiro gikurikira iki ngiki, urumva ko twakigeza kure kandi barategereje. Reka duhe ijambo nanone ryo gusorezaho, duhere kuri Atanazi noneho no kuri Jean Marie Minani mu gihe kitarenze umunota rwose. Murakoze. Nta bintu byinshi nakongeraho, gusa ari ikintu umuntu yabwira abanyarwanda nk'uko twabivuze muri kiganiro turimo dusoza, ni uko FPR ntibayitegeho umuti w'iyi raporo, ntibayitegeho bose bahebe, ahubwo bumve ko ibereyeho kugira ngo ibibazo byiyongere. Kuko nk'uko twabivuze, ntabwo nk'uko nabivuze mu byo navuze mbere, ntabwo ari abaturage bonyine barwaye, no mu buyobozi harimo uburwayi. hari abo twerekanye ko bari, nk'uko nabivuze, hari norme za sosiyete. Izo norme za sosiyete y'abanyarwanda z'igihugu cy'abanyarwanda, hari abayobozi bamwe dufite batazirimo bagaragara nk'abarwayi. Kuyoborwa n'abarwayi nabwo ubwabyo ni ikibazo. Nta murwayi uvura undi, birakomeye kugira ngo umurwayi avure undi. Ndabivuga nk'umutekinisiye uba muri ibyo bintu. Nta umurwayi kugira ngo avure undi biraruhanya mu by'ukuri. Ntidutegere umuti n'abanyarwanda ngira ngo ko batategera umuti w'ibibazo by'uburwayi bwo mu mutwe kuri FPR cyangwa n'ibindi bibazo by'ubuzima. Ntibabitegere rwose kuri FPR, kuko ahubwo izakomeza ibatere n'ibindi birenze ibi. Icyo nabagiraho inama ni ugushakira umuti ahandi, gushakira umuti mu yindi politiki y'ubuzima. Abantu bababwira ugabanye politiki, ababishoboye nababwira iki, bapropose indi politiki y'ubuzima, kuko FPR yose imbona izabageza. Ubundi hasigaye abanyarwanda icyo nabasaba no kwihangana, kuko nyine turacyafite igihe FPR izaba iri ku butegetsi, abarwayi bo bazaba benshi. Celestin yavugaga 100%, ubwo hari n'abazavuka ejo cyangwa bavutse none, nabo ubwo bazaba benshi. Hasigaye nasaba abanyarwanda gukomeza kwihangana no gushaka ibisubizo muri twe, kuko ibisubizo byo gukemura ibibazo byose nitwe bizavamo. Murakoze. Murakoze cyane. Bwana Jean Marie Minani, rwose amasegonda. Amasegonda nibyo icyo nabwira abanyarwanda kandi n'abavandimwe bagarutseho, ni uko ubu burwayi bw'ibibazo by'indwara zo mu mutwe ubwinshi bwatewe n'ubutegetsi buriho na FPR. Icyo nicyo kandi turacyemeranywaho, ariko nkasaba abanyarwanda ko mu rwego rwo gukiza u Rwanda, two kureba naho ngo wenda bavuzemo abacitse ku icumu gusa, ngo ntibavuze baba. Oya, si icyo kibazo. Twese abanyarwanda turimo turumvikana ko dufite icyo kibazo. Nabo bacitse ku icumu n'abanyarwanda, n'abaturutse hanze n'abanyarwanda. Twese ikibazo tukire mu buryo bugari, ariko noneho mu rwego rwo gukiza u Rwanda
turebere hamwe umuti wadukiza twese. Aba n'aba bishyire mu ntuza mu mwanya waba, twishyire mu mwanya waba nabo bakomeretse, bafite ibikomere, bafite ibyo bibazo by'ihahamuka, noneho buri wese niyumva undi tukumva na twese tuzaboneraho umuti ukiza u Rwanda. Nuba ari cyo ngicyo narangizaho, kandi mbashimira kuri iki kiganiro cyagenze neza. Murakoze. Reka mbashimire mwese kuba mwitabiriye ikiganiro tukoze, ariko hakaba dusize byinshi inyuma nk'uko Emmanuel Senga yabyifuje. Ubundi nanjye niko nari nabitekereje, kuko nk'ubu twavuze ku ingaruka z'ibi bintu. Twavuze kuri za symptome kugira ngo abanyarwanda bajye barebana, arebe mu bundi amenye uburyo amwitwaraho. Ibyo bintu nabyo ni ibice tuzabishyira mu gice kindi cy'iki kiganiro. Munyemere wenda nabararikira kuwa gatandatu utaha, ubundi gahunda tuyikora ku cyumweru, y'icyumweru cyose, ariko nazasaba bagenzi banjye mu nama y'ejo ko kuwa gatandatu utaha bazatugenera igihe cyo gushyira kugaruka kuri ibi dusize. Ingaruka z'ibi bintu zirakomeye, bigira ingaruka hirya no hino ku gihugu, ku bana, kuri generation. Tuzabireba. Ndeka rero mbashimire uyu mugoroba kuba mwabanye natwe n'ibitekerezo byiza rwose byinshi mwatanze. Nkaba ngira ngo mbifurize weekend nziza iwanyu. Emmanuel Senga, mukomeze mugubwe neza n'ibihe musigayemo by'uyu munsi na weekend. Abandi namwe mugire ijoro ryiza. Buriya naho utaha kuwa gatandatu tuzabiganiraho nk'uko twari twaganiriye kugira ngo duhure uyu munsi. Murakoze. Imana ibane namwe kandi bahe umugisha. Naho utaha. Murakoze naho utaha.